Mu minsi yashize ndetse n'uyu munsi, iyo ubibonye ubigereranya gute? Kera twajyaga kuvoma tubona n'abantu. None ubu ngubu? Ubu ngubu turacyatuvoma hafi. Rero rwose ndabona ukeye. Ameze neza ariko. None hari akabazo k'amatsiko nari mfite. Nta kibazo, mbaza ndagusubiza. Ni ukuvuga ngo akabazo mfite, iyo ubonye iyi minsi ya none, uko iyi minsi iri kugenda, ukagereranya no mu bihe byashize, mu minsi yashize, ubigereranya ute? Ariko buriya kera twajyaga kuryama tudakarabye, ariko ubu nta muntu wakujya mu buriri adakarabye. Cyane se. Urumva ko uyu munsi rero byaciye. Reka twamaze gusobanuka. Cyane rwose, musore wanjye. Meze ute, kapo? Ni sawa, boss. Urakomeye se? Ni kabisa. Iminsi myinshi. Kuri twese. Twaraburanye. Ntabwo ari cyane, ntabwo. Ariko burangiye ngira utubazo tw'amatsiko. Njyewe hari ibintu njya ndeba nko muri iyi minsi, iyo urebye ukuntu ubuzima bumeze muri ino minsi no mu minsi ya kera hashize, ubifata ute? Kera uko ubibona, twebwe twajyaga guhinga tuturira ku matoko, urumva? None ubu ngubu dusigaye tugenda turi kuri moto, Si ku ibintu magare, gusa urumva atari sawa. Si ibintu byaje gucamo. Wowe Kera wanjye wacu ni umusaza, ibintu arakoze. sasa. Mukomere cyane. Umeze neza? Turashima Imana. Nibyo. None se umusaza, Ndakumva. hari akabazo k'amatsiko tujya tugira. Abantu benshi bajya baganira, ukumva umwana w'imyaka 5 ngo kera, ukumva umwana w'imyaka 10 ngo kera, ukumva umusore ngo kera, Kera. ukumva na muzehe haravuga ngo kera. Ubundi muze, kera buriya ni ryari? Mwana wanjye rero, kera wumva, kera ibintu byari makeya cyane. Ibintu ubu atanu waragendaga ukagura akarima, mwana wanjye. Ariko ubu ngubu aho muri kujya, abana banjye, bisaba gukura amaboko mu mufuka. Ubisamba akarimamo karagura miliyoni 2, ni ukwitwaza igikapu cyose cyuzuye amafaranga. Ariko kera atanu, 10 wazanaga akarima, mwana wanjye. Gusa muze koko, aho tujya si heza, ndabona hatoroshye. Aho tujya ni heza, ahubwo icyo bisaba ni ugukura amaboko mu mufuka, ntiwicare, ugakora. Kera twarakoraga, nk'ibintu byaho ubwo byabonekaga, ariko twabaga twakoze. N'ibindi rero bisaba gukora. Urakoze cyane, umusaza. Niwe neza. Ni wa muhungu wanyu Singo. Duhora twibaza ku ijambo kera. Abana b'imyaka 10 bakoresha ijambo kera, abasore b'imyaka cyangwa se inkumi imyaka 20, 15 bakoresha ijambo kera, abasaza nabo bagakoresha ijambo kera, ndetse n'imishongore n'ibikwerere bakoresha ijambo kera. Tukibaza rero ngo ijambo kera, kera ni ryari? Nimba abo bose bavuga ijambo kera, ubundi kera ni ryari? Kera rero ni ijambo rikoreshwa nk'ijambo ry'impitagihe. Iryo jambo ni ijambo rigaragaza ko hari ibyabaye mu bihe byashize. Ni ukuvuga ngo kera h'umuntu ubundi ni mbere y'igihe yavukiye. Umuntu aravuka, ariko mbere y'uko avuka hari igihe kiba cyatambutse. Mbere rero y'icyo gihe niho kera. Niyo mpamvu iyo agiye kuvuga kera avuga ibintu bisa naho ari iby'ahahise, kandi we hari ibyo yumvise, hari ibyo yumvise, hari n'ibyo mu myaka ye yashize. Aho iryo ni ryo jambo kera, nibwo busobanuro bw'ijambo kera abana, abakuru, ibikwerere, abasaza bakoresha. Murakoze.